Isomo ryo mu gitabo cy'Imukamisiri. Musa arahindukira amanuka umusozi atwaye bya bimanyu bibiri by'amabuye y'urwibutso rw'isezerano. Ayo mabuye yarabaje kandi yanditse ku mpande zombi imbere n'inyuma. Ibyo bimanyu byari byakozwe n'Imana kandi n'inyandiko yari inyandiko y'Imana isharaje kuri ibyo bimanyu by'amabuye. Yozuwe yumva urwamo rw'imbaga yasakabakaga, maze abwira Musa ati, ndumva urwamo rw'intambara mu ngando. Musa arasubiza ati, urwo rwamo si indirimbo y'umusindo, si n'amaganya y'abatsinzwe, njyeweho ndumva ari urwamo rw'indirimbo z'ababyina. Ngo agere hafi y'ingando abona cya kimasa n'abakibyiniraga, nuko uburakari bwa Musa buragurumana, ajugunya ibimanyu by'amabuye bijanjagurika munsi y'umusozi. Maze yenda cya kimasa bari bakoze aragitwika, agisyamo ivu rigogoye arivanga n'amazi, maze aryuhira Abayisraheli. Musa abwira Aroni ati, uyu muryango wakugenje ute kugira ngo wemere kuwukoresha igicumuro gikomeye? Aroni arasubiza ati, uburakari bwa databuja nibwoye kugurumana, ubwawe ntuyobowe ko uyu muryango ubogamiye ku kibi. Bambwiye bati, dukorera imana zo kutugenda imbere, kuko Musa uriya wa mugabo watuvanye mu gihugu cya Misiri tutazi uko byamugendekeye. Ndababwira rero, ntabafite zahabu nibayizamure, nibaziyambure ku matwi, barazimpa nzishongesha mu muriro, maze havamo icyo kimasa. Bukeye bwaho musabwira rubanda ati, mwakoze icyaha gikomeye, none ubu ngubu ngiye kuzamuka njye imbere y'Uhoraho, wenda nashobora kubaronkera imbabazi z'igicumuro cyanyu. Musa yongera gusanga Uhoraho, maze aravuga ati, ntabyo, uyu muryango wakoze icyaha gikomeye, bihimbiye ibigirwamana bya zahabu. None rero ubabarire igicumuro cyabo, bitabaye ibyo unsibanganye mu gitabo wanditse. Uhoraho asubiza Musa ati, uwancumuyeho niwe nzasibanganya mu gitabo cyanjye. Ngaho genda uyobore umuryango aho nakubwiye, umumarayika wanjye niwe uzakugenda imbere, ariko umunsi wo kubahana nugera nzabahanira igicumuro cyabo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Uhoraho uratwibuke, wowe ugirira neza umuryango wawe. Uhoraho uratwibuke, wowe ugirira neza umuryango wawe. Kuri Horebu abasekuruza bacu bacuze inyana, bapfukama imbere y'icyo cyuma, Uhoraho we kuzo ryabo bamusimbuza ishusho y'ikimasa kirisha ubwatsi. Uhoraho uratwibuke, wowe ugirira neza umuryango wawe. Bibagiwe batyo Uhoraho umukiza wabo, we bakoreye mu Misiri ibintu bikomeye, ibitangaza mu gihugu cya Kamu n'akataraboneka ku nyanja y'urufunguzo. Uhoraho uratwibuke, wowe ugirira neza umuryango wawe. Uhoraho yari mu migambi yo kubatsemba, iyo Musa iyo intore ye atamwikubita imbere ngo abuze ubukana bwe kubarimbura. Uhoraho uratwibuke, wowe ugirira neza umuryango wawe. Aleluya, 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 ale
Mana yacu utwibyarira ukoresheje ijambo ryawe ry'amanyakuri ukatugira imena mu biremwa byawe aleluya Nyagasani Yesu nabane namwe nawe kandi muhorane amagambo mw'evanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo muri icyo gihe Yesu abacira umugani ati ingoma y'ijuru imeze nk'imbuto ya sinapisi umuntu yateye mu murima we niyo ntoya mu mbuto zose ariko imaze gukura isumba imyaka yose mu murima ndetse ikaba igiti ku buryo inyoni zo mu kirere ziza kwareka mu mashami yacyo abacira undi mugani ati ingoma y'ijuru imeze nk'umusemburo umugore yavanze n'inshuro eshatu z'ifu kugeza igihe byose bitutumbye ibyo byose Yesu yabwiraga rubanda mu migani ntacyo yababwiraga atababwiriye mu migani bityo huzuzwa iby'umuhanuzi yavuze ati umunwa wanjye uzavuga mu migani nzamamaza ibyahishwe kuva isi kiremwa Iyo ni evanjiri ntagatifu. Bavandimwe dukomeje kuzirikana imigani ivuga iby'ingoma y'ijuru cyangwa ingoma y'Imana. Aho Imana iganje. Ingoma y'Imana itangira mu mitima yacu igahera kuri uko kwemera Imana, kuri uko kwakira Imana ubuzima bwacu, twemera kugengwa nayo, twemera kugengwa nayo n'urukundo rwayo. Uno munsi Yesu aragereranya ingoma y'ijuru nk'akabuto gatoya cyane ariko gakura akaba igiti cy'inganzamarumbo noneho inyoni zikaza kwarikamura mu mashami yacyo twibutsa ko gukura twavuga kwa Kiliziya ko umuryango w'abemera uko bihereye kuko umuntu umwe yakiriye ijambo ry'Imana akagira n'abandi gutyo umuryango w'Imana ukagenda ukura tukabihera kuri Kiliziya y'ibanze uko yagiye ikura igahura n'ibitotezo ariko igakomeza ingoma y'Imana ikamamara natwe tukaba twarakiriye kwemera hano iwacu mu Rwanda ari nanone ingoma y'ijuru imeze nk'umusemburo uvangwa n'ifu bigatutumba iyo migani yombi iragaruka ku gutangira ku kantu gatoya ariko akazamo gukura kandi uko gukura hari ukuyoboye byose n'iby'Imana icyo tugomba gukora ni uko kwakira ni uko kwemera iyo mbuto ibibwa muri twe ni Imana ubwayo y'ibiba no gukura kwayo iyo twemeye irakura bitewe n'Imana ubwayo Yesu twigirisha muri migani mu bigereranyo kugira ngo dusobanukirwe neza dushimira Imana iyo yatwigaragarije yatwimenyekanishije tukakira ijambo ryayo ingoma y'Imana ingoma y'ijuru igaragariza muri Kiliziya igaragariza mu muryango w'abemera dukomeze kuyakira kandi nk'uko muri dawe uri mu ijuru dukomeze gusaba ngo yogere hose bihereye mu mitima yacu iyo ngoma y'ijuru twavuga ko igaragara mu muryango w'Imana wa Isiraheli wagiye ukura ugatera intambwe gahoro gahoro uno munsi twumvise bigomeka
bagacura imana yindi bagacura imana bagacura ikigirwa mana bavuga bibeshya ko ari cyo cyabakuye mu Misiri. Isomo tumaze kumva ridufashe kuzirikana itegeko ry'Imana rya mbere duhamagara gusenga Imana imwe gusa akaba ari nayo dukunda gusa. Ese mu buzima bwacu nta bintu byarasimbuye Imana, aho imitungo ifaranga ntabwo byarasimbuye Imana mu buzima bwacu, tukabura umwanya wo gusenga cyangwa gushakisha amaraha n'ibyishimo by'isi ntabwo byajya bisimbura Imana mu buzima bwacu, bikaba ikigirwamana. Nubwo nta bigirwamana byaba bibumbye dufite mu buzima bwacu. Muri isomo kana none hari uko gushaka, hari inyota y'ibitangaza bashaka Imana babonaho ngaho, ariko none Imana bakoresha. Tuyoboke Imana nyakuri uko yatwigaragarije, Imana iri kumwe natwe ariko mu buryo bworoheje. Muri isomo kandi turumva n'umwanya ukomeye wa Musa uhuza Imana ndetse n'umuryango wayo, tukumva ukuntu baganira akamubwira akababaro ke bimuvuna, Imana nayo ikakomeza kumuba hafi kandi ikaba ari Imana itubabarira. Natwe dusabane n'Imana, umubano wacu n'Imana tuvugurure, tuyibwire ibitubabaza kandi dusabirane kuba abayoboke nyabo b'Imana, turwanya ibigirwamana byarasimbuye byarafashe umwanya w'Imana mu buzima bwacu. Maze koko duharanire ubugingo bw'iteka, duharanire kuzataha muri iyo ngoma y'ijuru izaba iri ku musendero mu ijuru hirya y'ubu buzima. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amen.